pasta wa kintu uyu munsi uraza kumena iki none wa kintu none uzi jambo ry'Imana mfite uyu munsi uyu munsi mfite jambo risize umunyu urusenda n'isabune wa kintu rirajya rigerera rigwamo nkongo wa kintu none turakora iki none umana wa kintu amaturo arahari n'ibyana birahari umunsi ndaza kubimena hahirere imwe ariko nuza neza abakristo wa pasta ariko ibintu ndabigukorera neza amaturo abe ntegetwa ngomba kuryama pasta so bizi niyo mpamvu usigaho ufite icyangwa warunu urebe iki kinuma wambaye ariko wewe wagira abakristo nka bariya muri smart church ukabura kuzana kinene ko nkaka pasta ngo wowe ntabwo uzi icyagi narakubuze ngo ndirambikeho ibiganza cyane ndagusanganya ejo bundi ifeshe kanyana ukambwira ati pasta kumena wakino biriya byana wamenye kuva kera nawe ngomba kubitura uzi ibintu cyacyana cyankoreye cyacyana cyankoreye ibintu mana yagera uramanuka ruramanuka ruramanuka wagutema bwana si ibihano gusa saa ubwo ni ibihano gusa ahubwo cyankoreye n'amabara dore cyane zamuke cyagiye pasta kumi zamuke cyagiye mpure n'icyana hariya kuri 40 kimbwire ngo sinakubonye uri diyako ngo ibintu ugomba kugukora ngo nta n'ubwo ugeze ubibona ahandi basi ubwo rwanda se wacu rero umve ko bigwamo neza icyo cyana nta kuntu wakima mane nanjye nkazabyenda twa tuntu twacu twagukira ngo tujye tukubita kuba lope lope wakintu wakintu hariya ibyo njye ndamuza kwibaza diyakoni twanikomereje twanigende tujye twigira niko bimeze ibyo bibaze diyakoni Baby, sinavuye ko nanu azakujyana. Yeah. Uyu munsi demashe. Nakuriye koro sinzi nimba wanabyibukaga. Nayibonye. None wahantu nshaka kujyana. Ewa, ni gusenga mu rusengero bita Smart Church. Ewa, ni amagenga gusa nanu bya stress. Nizere kurimo neza. Wawe nawe ruka unyemeyeho. Uraje urabibona ariko. Umva nanjye ndaje mwereke ko ni mayimoni. Ni gute amagina ajya mu rusengero? Ese kumva ari ibirenze? Eh. Nese si nyemeye ngo muri abastari nanjye noneho ndaje mukwereka. Ok, nari ibi noneho nari. Uyu mugabo. Jesus is Lord. Oh shit, oh shit. Loud noises. Icyana nagusohokanye ahantu uhetse nkusohokana kuri Nyabarongo nkusohokana ndagufata nkusohokana ari kuri mazi nkurikizaho muhazi ariko uyu munsi hari hari Smart Church kwa Master Kumena ni mumanika we narasubwa bakristo ubwo nta bamenara narasubwa ntujya nakamena ubwo uranyura ndi ipande ubwo nguwo ngo nubura ubwenge nyine urabyumva nawe kubura nta kintu mubona mu mwe kurabiza ubundi ubwenge ndabugira urabugira ndabugira ariko ahantu n'ubwa mbere mwumvishije bebe wowe nta kintu se yampaye nka data uyu munsi wankomye umva dore ko bajya bavuga ah bava kuri shumure naseka nawe ngaho urantu mbivuga da basi nyine ariko nyine dufitanye agasano hafi aho ngaho Maria Magdalena bikira muri abahekanye ku igare we bakurikiye we Mani horaho we nambutse Nyabarongo ebyiri noneho karabaye Yesu we nibi kibi ubizi ko nanye ntwika si hejuru umva nkubwi ni hanyemeze ku gisenyi buretse uburaye ba Master Kumena cha ariko nyine urumva tudatinza wino nkwereke Master Kumena wowe Oh my guys are bolas. Oh my guys are bolas. What? Thank you.
ariko se wari cunde byifashe gute kuburi muraza nkurura niki niki mwana ase fyo byagucanze mana umurongo nari mfite njewe umurongo nuwe twagiye kwa pasta kumena eh arastrono injanye gusenga wallahi si ibintu byo mu matsengero zanyu je bundi uyu mugabo gusenga gahunda niyo umuntu byagucanze gahunda no gusenga imana ndipa pasta kumena uramuzi ntabwo mfata ufite gahunda tujye gusenga ariko se na none zo staff bunze nazo kujya gusenga uri tayari nari ndi kupa We. Ah, bakristo ba Bogari. Tubanje kubashimira kwa mwaze mu rusengero rwacu rwa Smart Church. Ah, kubwitanje bwanyu n'ahantu mwaturutse Imana yabarinze. Ah, turagira ngo twakire pasteri wacu Pastor Kumena abanze abagezeho ijambo ry'Imana yabateguriye kubwo uyu munsi. Imana ibahe umugisha. Amina. Abakristo ba Bogari ndabashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya mwanjije imwe. Injije ko zitabikiriza ra. Reka dusome ijambo. Ni ijambo rya gusomana wa kintu. Eh ijambo ryo gusomana. Ijambo ryo gusomana riragira riti: Nubona uwo wibuza mwibe kandi nubona utorasa uzamuture hasi. Cyakoze uru wa mbere wa runo. Haleluya. Amina. Fatumuno. Yakoni marishari wa kintu uyu mubindi nago wa ubonye uragira ngo abakristo ba utwake bisanyure wa kintu haleluya amina haleluya amina ijambo ry'Imana ryakomeje kumbwira ngo ntibabwira kuri iri jambo ryiza umuvandimwe yarafashije nagira ngo mbabwire kubamya gatoya buriya njyewe bakristo ba Bogari rero Imana yarapowesheje Nanje ndapowa none nagira ngo mumere imana peace mwa bintu haleluya mwa bintu amen haleluya amen uvugira haleluya cyane amen amina master kumena rero wanje rero mwa bintu mwe ijambo ry'Imana riragira riti nkuko oya iringiri nago ryaba risawa uwiteka yambwiye ko ngende mbwira itorero ngo mbabwire ko ubugugu musigaranye muri no mi. Yebera miriya jijiri gusinzira. Waje gusenga. Amen. Cyangwa waje gusinzira. Amen. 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 Imana yongera kunyereka mu mifuka yanyu. Hari mimiri. Ugize simiri gusarimo ni ngono. Eh, papa. Ayo papa tariyo cyaho papa.